muti turashaka samu turashaka rainbow health food baze badusobanure kubijyanye n'imirire n'inyuganyira mirire ariko noneho ubujyanama ku mirire kuko njya mbigarukaho cyane mu biganiro bitandukanye by'ubuzima cyangwa byo guteka nkababwira nti mbarangiye rainbow health food kugira ngo babaganirize babagire inama ku bijyanye n'imirire mwayikaze rosa munamuzanye arahari murakoze cyane dusoje abakunzi ba Hot TV 250 ndetse no rainbow muri rusange yego hanyuma ntabwo ari wenyine uyu munsi yazanye noneho nugira inama abifuza imirire iboneye imirire mbese ya mirire twifuza ijyanye n'uburyo tugomba kuba mu buzima bwa buri munsi Sophia tumuhaye ikaze murakoze cyane yego ikiganiro rero tugiye kugirana tugiye kugaruka ku bijyanye inama ku mirire bivuga kenshi ahabwira nti inama ku mirire zirakenewe kandi uzikeneye nkamurangira rainbow health food uyu munsi mbyo tugiye kuganiraho byimbitse niba hari ikibazo wifuza ushaka kubaza ushobora kwandika muri commentaire ukabaza rwose tukabasubiza nibyo cyane yego turatangira tuvuga ku bijyanye n'imirire imirire twibanda kuri ya mirire iboneye ese sam ko tufata amafunguro ya buri munsi rimwe ugasanga icyo ntekereje aka kanya kiri mu mutwe nicyo ntetse cyangwa se icyo mfite amafaranga yo guhaha nicyo ngiye guhaha ese birakeneye ko umuntu akora purani y'ibiribwa agomba kurya yego murakoze cyane ni ngombwa ko umuntu agomba gutegura ibyo kurya byaba na byiza ukaba ufite gahunda kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru ku buryo utajya ari abantu benshi bajya bagira ibibazo kuba ngo hadi uyu munsi noneho ndarya iki indwara nyinshi zitandukanye kuko usanga iyo udafite gahunda y'imirire guhera ku munsi wa mbere ngo uragize icyumweru inshuro nyinshi usanga hari ibiryo ugiye ugarukaho bikaza no kujyana na deni usanga umuntu ari ibyo akunda ibyo ukunda cyane akaba ibyo ukunda kurya cyane rero kugira gahunda mu mirire usanga umuntu arabona umuceri cyangwa se igitoki nicyo akunda igitoki yego so niyo mpamvu duhari nka rainbow niyo mpamvu nutritionist wacu ndetse tugerageza kugira ngo dufashe abantu kugira ngo bamenye imirire iboneye bakoresha batararwara kugira ngo bagire ubuzima bwiza ariko n'abarwaye tukabafasha ubwo mpise nshaka kubaza Sophia kuko ntibaze kumubaza cyane kuko ari we ugira cyane inama ku bijyanye n'imirire none atubwiye ko bikenewe gutegura purani cyangwa se gutegura amafunguro uza gufata uhereye kwa mbere kugera ku cyumweru none ni ku bantu bose cyangwa se hari abantu runaka bitewe n'icyiciro barimo cyangwa se n'uburwayi bafite nibo baba bagomba gutegura iyo purani igomba kuribwa murakoze cyane Isabelle kuri icyo kibazo mbajije ariko nkubwire ngo ni ku bantu bose nk'uko tubizi mu byo kurya dufata tugomba gufata indyo yuzuye turabizi igizwe n'ibyubaka umubiri n'ibirinda indwara n'ibitera imbaraga ariko ni ukuvuga ngo tugomba kurya duhinduye ntabwo tugomba kurya umuceri kuko nkunda umuceri ngo nkurye ngomba guhinduranya kugira ngo mbashe kubona intungamubiri zose mu biryo byose kandi nagerageje kubona reka dusabe baduhe urugero atubwiye ku bijyanye n'indyo yuzuye dukeneye kumenya urugero rw'isahani ngiye nshobora gufata nkavuga nti iyi sahani iriho indyo yuzuye tubonye ko harimo ibyubaka umubiri ibitera imbaraga n'ibirinda indwara ese mu rugo nshobora gutegura ifura imeze gute isahani imeze gute kugira ngo nizere ko ya sahani yujuje ibisabwa ubwo muri rusange ni ugutumiramo muri makeya niba ari ukuvuga ngo ibitera imbaraga hagomba kuzamo ibingibi ibyubaka umubiri hagomba kuzamo ibingibi byafasha cyane umuntu ukurikiye kino kiganiro urakoze cyane ni ukuvuga ngo nk'uko nari mbivuze mu birinda indwara tubonamo imboga n'imbuto mu byubaka umubiri tubonamo inyama tukabonamo ibishyimbo tukabonamo amasoya tukabonamo amashaza noneho mu bitera imbaraga tukabonamo umuceri kawunga tukabonamo imyumbati ibijumba mbese inyama muri rusange ubwo bivuze ko ndamutse ntabonye ya nyama yaba inkoko inka cyangwa se ushobora kurya ibishyimbo cyangwa nkarya soya nkaba mbonye byiza cyane rwose yego urakoze cyane urumva ko rero
isahani yawe ibuka kuyitegura iriho ayo moko atatu y'ibiribwa amabara atandukanye ariko rwose ayo mabara atandukanye urumva niba nshyizeho umuceri nkashyiraho inyama nkashyiraho imbwija n'amabara atatu atandukanye ako kanya hanyuma se ibijyanye n'ibinyobwa byo bibarirwa hehe binyobwa twavuga amata ji yo bari kuko mwifunguro kamem hari iyo tegura ukagomba gushyiraho ya amata cyangwa se cyacyayi icyayi amata ji byo ni ibintu bikunda kuba biri ku meza cyane byo bibagwa mu buhe uburyo cyangwa se mu buhe bwoko bw'ifunguro urakoze cyane nkuko twe tubivuze mu biterya mu byo bakunda dusangamo ibintu bikomoka ku matungo ubwo amata ari mu byo bakomeje yego ako turakafifu ji nayo ubwo twashyira mu birindi ngo uko iba ari ji y'imboga cyangwa y'imbuto muri iki gihe tugomba kujya dukoresha ji Yego, ni cyo rwose. Yego, reka ngire ikintu mbivugaho. Icyayi kirimo amoko. Dufite hari icyayi cy'amata, hari icyayi cy'ibimera. Hari n'ibyo tamatizane, ni ibyayi umuntu ashobora gukoresha ashaka kwirinda indwara. Yego. Ugafata urugero umwenya, ugafata umucyayicyayi. Yego, ibyo ngibyo rero, ibyo reka mbyite ko ni ibintu ukeneye gukoresha. Ariko ukabikoresha mu rwego rwo kwirinda. Nabyita mu bishinzwe gufasha umubiri wawe gukora neza, kuzamura ubudahangarwa. Abantu bakanabyitwareka kuko abantu benshi bajya bakora amakosa mu binyobwa baba ugasanga nibwo amasukari abaye menshi, nibwo bije gutera izindi ndwara. Icyo cyayi kigomba kuba nacyo ari umwimerere. Ari umwimerere. Ari umwimerere. Icyo nta sukari ijya mose. Kugabanya isukari umuntu akashobora kuba yakoresha ubuki yaba ari inama nziza cyane kuko muri iyi minsi abantu turi kwakira ni indwara nyinshi zagiye ziza binyuze ku makosa yagiye akorwa mu bijyanye n'imirire, mu byo turya. Inshuro nyinshi ugasanga isukari iri kunywa ntabwo ari nziza, iri ku gipimo cyo hejuru. Ugasanga cyangwa nawe uko umeze hari ubwo uri kunywa isukari kandi umubiri wawe warageze ku kigero cy'uko utakombye kuba uri kongera isukari. Si niyo mpamvu rero bwa bujyanama ku mirire buzamo kuko buzamo igipimo cy'ibyo ugomba kurya, igipimo cy'isukari ugomba kurya, igipimo cy'inyubakamubiri ugomba kwinjira mu mubiri wawe kugira ngo utaza kugira za ndwara nk'imivuduko y'amaraso, umubyibuho ukabije, za diyabete n'ibindi. Yego, urakoze cyane. Nta mpamvu rero yo kutarya neza. Kurya neza ntabwo bivuze kurya amafiriti cyangwa inyama. Kurya neza ni ukurya rya funguro ryuzuye ririmo ya matsinda atatu y'ingenzi. Hanyuma turacyaganira ku bijyanye n'ubundi ku nama ku mirire. Twabonye ko umuntu aba agomba kugira uburyo apanga ibyo agomba kurya kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru. Noneho reka tubaze tuti ese ni ibintu biza ku kandi umuntu akipangira cyangwa se bisaba kujya kugisha inama ku muntu ubizobereyemo akaba yagukorera iyo plan cyangwa njye nzicara ntekereze mu byo mfite njye nipangira. Urakoze cyane. Buriya haba abaganga ariko none akaba n'abaganga mu bijyanye n'imirire. Yego. Nibo tumenyereye nka nutritionist. Ni abantu baba bashinzwe kugufasha kukugira inama mu byo ugomba kurya, mu byo ugomba gutegura, kubera yuko uyu munsi ukuntu abantu barya usanga nyine uteka uyu munsi umuceri, ejo ugateka ibijumba, ejo ugateka imyumbati, ejo ugateka ifiriti, ejo ukongeraho ibi n'ibi, ariko byakaye byiza bijyanye bigendeye kuri gahunda. So rero umuganga mu bijyanye n'imirire ni we wakugira inama neza mu gihe ushaka kwirinda cyangwa se mu gihe wamaze kurwara, akagufasha kugira ngo utaza gukomeza kurya ugasanga uri kugaburira ya ndwara yawe. Urakoze cyane. Mwumvise ko ntabwo uzicara mu rugo ngo wipangire purani y'icyumweru ahubwo uzakenera wa mujyanama mu mirire. Mwese Sophie, iyo gahunda murayigira muri Rainbow Health Food? Turayigira cyane rwose. Itangwa ite, imeze ite, umuntu mumufasha mute? Uko tubikora twebwe, umuntu utugannye araza tukaganira, haba ikiganiro hagati yacu nawe
akatubwira ese akatubwira uburyo asanzwe abayeho imirire ye noneho twebwe niho duhera dukora tumugira inama no kuvuga usanzwe urya iki usanzwe usanzwe urya iki ubona ibiki kuko iyo ugiye kugira umuntu inama biba byiza kubanza kumenya isanzwe rya ukamenya uko abayeho ukanamenya niba n'ikibazo afite kuko urumva hari ubujyanama buhabwa umuntu ushaka umuryango wose muri rusange umuryango wose udafite uburwayi na bumwe ushaka kwirinda ushaka kurya kugira ngo bagire ubuzima bwiza hari ubujyanama bahabwa none hakaba ubujyanama buhabwa umudamu witegura kubyara gutwita hakaba ubujyanama buhabwa umudamu wasamye utwite kandi amafunguro nabwo ni uko agenda atandukana kuko abo bantu bari kugaburira igice bitandukanye hari ubujyanama nabo buzatangwa ku mudamu wamaze kubyara aho ngaho akeneyemo inama kugira ngo ataza kurya mu kavuyo kwa kundi duhemba ababyeyi ugasanga birangiye hajemo wa mubyibuho ukabije sibyo hari ubujyanama ugomba guhabwa wa mubyeyi uri konsa noneho hari n'indwara rero hari n'indwara zitandukanye sofiya gusobanurira benshi ibyo twakira bafite uburwayi indwara zimwe na zimwe twita indwara zitandukanye indwara zikomeje kwiyongera ziratwara ubuzima bwa benshi indwara z'umutima kanseri stroke umubyibuho ukabije, diyabete n'izindi usanga ahanini zishingiye ku mirire ititabwaho neza. Tandukana n'izi ndwara ugana ikigo Rainbow Health Food, turakugira inama ku mirire duhereye ku mboga n'imbuto ziri mu mabara atandukanye, turaguha ubujyanama ku mirire ndetse n'inyunganiramirire z'umwimerere zagufasha mu gihe ufite uburwayi bwavuzwe. Turakwigisha kandi gutegura amafunguro ajyanye n'uko ungana, ibiribwa byongera intungamubiri ku bana ndetse n'ababyeyi batwite, uko wakoresha izi mboga ndetse n'imbuto zitandukanye. Turakwereka regime wakoresha mu gihe ushaka kongera cyangwa kugabanya ibiro, tugufitiye kandi amafu y'ibikoma y'amoko atandukanye. Duhamagare cyangwa utwandikire kuri WhatsApp, dukorera i Kigali mu nyubako ya Muhima Investment Company, izwi cyane nka MIC, muri etaje ya kabiri. Urakoze cyane Sophie, utubwiye ko iriya gahunda namwe muyigira, ngiye kuba wategurira plan umuntu wakuganye ukamwereka ngo kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru n'ibi ngibi ushobora gufata, ariko se noneho n'ubuye bujyanama mugira wa muntu ubaganye mu byiciro bitandukanye, wenda uduha urugero rumwe rw'abantu bajya babagana inama mu bagira ni izihe? Urakoze cyane Isabelle, ni ukuvuga ngo umuntu utuganye hari iwacu kuri Rainbow Health Food, tumugira inama, dutanga inama ku bantu bafite ibibazo by'uburwayi bitandukanye, hari ababa baramaze kugera mu mubyibuho ukabije aribyo dukunze kwita obesite, hari ababa bafite diyabete, hipertansiyo, abafite ibibazo byinshi bavuye n'amakanseri, hari inama tubagira kugira ngo bige ku bijyanye ubwo umbwiye ibyiciro byinshi, ariko reka nibande ku byo bakunda kubaza cyane abajya ibijyanye n'umubyibuho ukabije, abahuye n'iki kibazo mubafasha mute inama mu bagira mizi, ese nawe hari plan ishobora kumutegurira yamufasha ku bijyanye no gutakaza ibiro, ese nawe agomba kurya inshuro nk'izo umuntu utafite uwo mubyibuho ukabije agomba kurya, igenda bite? Urakoze cyane Isabelle, nivuga ngo abantu bafite ibibazo by'umubyibuho ukabije rwose bararya, tubakorera gahunda yo kurya bararya nk'uko bisanzwe, mboneraho no kubwira abantu ko kwicisha inzara atari byiza. Hari igihe usanga umuntu abona yaramaze kugira ibiro byinshi agatuvuga ati kuva ubu ngubu saa sita sinzongera kurya, cyangwa se akavuga ati nijoro ndabyutse sinzongera kurya. Turagira ngo tubabwire yuko ibyo bintu rwose atari byo. Mutugane hari iwacu, dutanga serivisi zijyanye n'inama ku mirire, uko wakwitwara waramaze kugera muri obesite ukaba wabasha gutakaza ibiro byawe. Hari ikintu nabona Gasamu ashaka kongeraho ku bijyanye n'izo nama mugira umuntu wageze muri cya kibazo cy'umubyibuho ukabije? Yego, murakoze. Reka tubanze tunashimire abantu bamaze iminsi bari kutugana, harimo abakunzi ba Hot TV 250 ndetse abantu batandukanye bagiye batugana, turabashimira mbere na mbere.
araba twatangiye guha gahunda babari hano mu Rwanda ndetse n'abari hanze y'u Rwanda aho tuganira ukadusobanurira tukakwandikira gahunda uko imeze tukayikoherereza uyu munsi dufite ibisubizo byiza dufite ibisubizo byiza mu gihe gitohoya aho dufite abantu bamaze gutakaza hagati y'ibiro bitanu kugera ku biro icumi kandi ntekereza ko ashyizemo igihe kingana n'ukwezi uyu muntu ari gukoresha uburyo bw'ubujyanama gusa dufite inyunganire ya mirire twagiye dufashisha abantu dufite amaprodu atandukanye meza akoze mu mboga n'imbuto dufasha uyu muntu zikaza ziyongera kuri bwa bujyanama ku mirire ariko ni wa muntu yamaze kugera ku cyiciro cy'umubyibuho nubwo twavuga ko umubyibuho urimo amoko nk'uko twabivuze mu biganiro byabo rero niyo mpamvu igice cyacu kijyanye n'ubujyanama ku mirire kigenda kibanda cyane cyane ku bwoko bw'imibyibuho umuntu afite ndetse kandi tukabwira abantu yuko uko umuntu yaba ameze kose umubyibuho ukabije birashoboka ko ushobora kugabanya biriya biro kandi bikagenda neza cyane cyane binyuze mu bijyanye n'imirire nanone kuko iyo dutanze ubujyanama nanabwira abantu rwose iyo tubwiye umuntu ngo narya imboga nyinshi si uko tumwanze hari bambwiye tuze izo mboga cyane bimeze gute twashatse kutuza kubisobanura kugira ngo umuntu amenye ngo iyo ndiye imboga sibyo muri garama imwe y'imboga na garama imwe y'inyama biba bimeze gute rero hari ibintu bimwe na bimwe umuntu akeneye kwihangana mu gihe bamaze kugira umubyibuho ukabije ntuvuga uti se ko mbona mu byo washyizemo utigeze unshyiriramo akanyama kandi ngakunda nyine hari icyiciro wamaze kugeraho ko ukeneye kugabanya bya bindi ariko rwose ntabwo ari uburyo bugoye iyo tugiye gusobanurira umuntu gahunda y'ibyo agomba kurya tureba ibiboneka tukareba ubushobozi bwe ndetse kandi tukareba n'ibibasha koroha ko yabasha gutegura ubwo se ko mu kiganiro agiheruka Sofia yatubwiye ko umwana agomba kurya inshuro runaka wa muntu ushaka gutakaza ibiro byo afata amafunguro inshuro zingana gute urakoze Sofia ari mu babitegura cyane kandi akabana nawe namushimira nk'uko yigeze kubivugaho ntabwo kugabanya ibiro bisaba kwicwa n'inzara ahubwo ni ukugabanya ibitera ibiro kuko ibyo umuntu arya byose ntabwo bizamura ibiro si ukuvuga ngo uko umuntu ariye imboga tugusaba kongera ubwoko bw'imboga cyane ndetse n'imbuto rero icyo gihe mu kongera imbuto n'imboga imboga zifite biriya bintu bituma umuntu abyibuha bikeya biri hasi kurusha umuntu uriye y'amafiti za nyama n'ibindi so rero aho turahibanda cyane ariko muri gahunda dutegura uyu muntu ararya da urumva ko rero ubuzima bwiza n'ubundi buva ku byo twariye Rainy Boys Food bakugira inama ku bijyanye n'imirire uko wayikoresha ariko nta mpamvu yo kwishiriza ahubwo bakakubwira bati gabanya ibi ngibi ibi byongere kandi ibintu bikagenda neza cyane reka mbone bari bamarize ikibazo abantu bigeze kunyandikira bambaza kuri gahunda mu kira y'ubujyanama ndetse na product za Rainy Boys Food bavuga bati ese ko twebwe kubera iyi COVID-19 usanga kuva mu rugo bitugora nta kuntu mwabagezaho izo product mukaba mwavugana zikabageraho iyo gahunda se murayifite ikorwa gute kugira ngo nabo basubizwe abantu bayibashije murakoze rwose aho uri hose waba uri mu Rwanda waba uri hanze y'u Rwanda ifite abantu bari muri Amerika twohereza produit buri munsi ejo bundi ndanashimira cyane rwose zabagezaho benshi batangiye no kuzikoresha ndabasuhuje dufite abari mu bindi bihugu bari muri Australia bari muri Belgique abari mu ntara dufite abari Rubavu ndabasuhuje nawe n'abandi benshi atangiye kuduha kubera result yatangiye kubona aho umuntu yaba ariho hose dufite uburyo bworoshye bwo kuderivaringa ibyo bintu kandi bikamugeraho bitongereye amafaranga cyane tugerageza tugafashanya ku buryo bibasha kumugeraho ariko iyo gahunda turayifite rwose hari n'abantu batabona umwanya kubera gahunda y'akazi kuva mu gitondo kugera nimugoroba ugasanga ntabwo bimworoheye rwose ko yaza ufite gahunda yo kubageraho ni gahunda nziza cyane aho dushobora kuba twagusura tukaganira iminota mikeya noneho kandi tukanategura gahunda yo kubaza twazaza tukigisha umuryango wawe guteka ibyo kurya rwose iyo gahunda irahari cyane aho ufite ikintu rwose kirakenewe cyane ubwo nimero zirakenewe kugira ngo n'ababyifuza ko mwabasura bahamagare turabaha nimero kugira ngo mbigarukeho cyane hari ubwo umuntu tumubwira gutegura imirire akavuga ati ngera ku kazi saa moya gusa mu gitondo nzateka iki kandi umukozi ntabwo ari buze kubintegurira si n'icyo kibazo kigenda bwa bumenyi rero twegere uriya muntu muri gahunda yo kumukurikirana
icyo nacyo turagitegura neza cyane ku buryo uyu muntu twasha kubasha kumufasha akabasha kubona uburyo bworoshye yaba abyiteguriye abatari babyiteguriye akabasha kubitegura neza tunagaruka ku bijyanye na bitaki mwigeze mwavuzeho mu kiganiro cy'abanje muvuga ku bijyanye n'imirire y'abana niyo n'ababyeyi benshi usanga bagira impungenge ku bijyanye no gutegura ibiryo abana kubera yuko usanga abakozi basigira abana ayo makuru batayafite so rero turagerageza mu buryo bwose bushoboka kugira ngo umuntu abone serivisi nziza yego ubwo ni ikoranabuhanga rero nabasabiraga nimero yawe kugira ngo ubyifuza ko wamusura cyangwa se ubyifuza ko mwamugezaho izo product ukabaha nimero zanyu kugira ngo bazabahamagare yego dufite nimero ihoraho ni 0785 75 8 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